Reka mbabwire ngiye kubona mbona igicu kirabahagurukiye kigiye kubarwanya ako ngiye kubona mbona marayika kinga ingabo aravuga ngo nimukora ku bwoko bwoko buta yego yarimuhagurukiwe ariko muri ingabo zidakorwaho umukozi w'Imana namubonye agenda n'indege nico cyari kimagurukishe ijuru ririmo amikorere zingiyi yamubwira ngo nagende atangaza amakuru amen ngo ngwiki ijuru irambira ngo nkubwire ngo ugende utangaza amakuru wari ufite amikorere irenzi Imana ikuri zimbe bivuga ko ari nyinshi cyangwa nimwe nini amikorere nyinshi wagiye mu mahanga hose uwiteka Imana arabyumva kandi yabivuze Shimye Imana ko turi hano aho twaboneye Imana. Wabonye Imana kuri musaza avuga ngo amina. Ntabwo tuzanye ibyifuzo gusa, ahubwo tuje guhamya Imana kuri uyu musozi. Ababona Imana kuri uyu musozi muvuga ngo amina. Ngo narangije asubira ishiro aravuga ngo nijye wa mugore. Haleluya. Ntabwo bibaho. Tuje guca agasuzuguro kaba daimon tuje guca agasuzuguro ka satan abavuga ko imana itariho babane kwihari konza agasuzuguro kabazimu imana twarayibonye tubahambirije kuzimu niba niba hari abantu hano abagabo bari bataye ingo zikongera zikubakwa urwawe rwubakwe imana ishimwe rwubakwe mu izina rya Yesu niba hano hari abahageze bari bagumiwe bakabonera abagabo nawe ntabwo yitaye ku myaka yitaye ku ndwi ntabwo yitaye igihe abantu baguhaye yitaye ku cyo yavuze uyu mubyeyi yaje wanjye bikomeye arabanza arimbura igiti cy'umuvumu imizimu yari ihari irapape barahwera nari mfite ikibazo cy'idene ngurisha ikibanza miliyoni imwe na magana atatu ati kiragiye ariko kizagaruka uko niko kuri cyaragiye hanze ubu cyaragarutse ubu ni icyanjye haleluya hanyuma rero na miliyoni eshanu zirishyurwa amin ubu ndi iwanjye ariwe mukomere imana amashyi ubwoko butasambana ngo uko budafite amavuta ubwoko butakwigurisha makeya n'inyanya zapfuye kubera ko haleluya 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 nta kintu kiriyo mana ishimwe dukizwa twejeje tugakizwa batwoneshereje tugakizwa we dufite umwera ku mubiri tugakizwa twambaye twihambira igikandara ariko imana igitwibuka mana igitwibuka Impimuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi hanyuma rero abantu twatangiranye n'uru rugendo rwo kuva i Kigali tukaza tukagera mu ntara tukagera muri Rwamagana tukava muri Rwamagana tukajya muri Kayonza tukava muri Kayonza tukaza muri Nyagatare aka kanya turi muri Nyagatare twa turi mu cyumba cy'amasengesho aho twa turi gusenga ndetse n'Imana ihavugiye byinshi Imana yakoreye byinshi Imana harindi abantu Imana ihereye abantu burinzi ni byinshi Imana ihakoreye kandi abiringira Imana ntago bazakorwa n'isoni nari soje mbabwira ngo umuntu wumva akozwe ku mutima natanga amafaranga bari abantu bagura imikeka n'ingoma n'ibindi n'ibikoresho n'ibitabo by'indirimbo na bibiliya nyinshi cyane kandi ndabizi ko nubikora Imana izabiguhera umugisha tuvuye rero mu rugo mu cyuma cy'amasengesho turi gusengera twerekeye ku musozi dukomeje ku musozi nkubwira wowe uri kumwe natwe wowe watangiranye natwe turi kuzamuka ntabwo nari mpaza ariko yego wowe watangiranye natwe runo rugendo ufite icyifuzo gitandukanye wumva ufite ibibazo bikugoreye umutima wumva ubuzima butameze neza wumva ugeze kuri kaya yaye ndi wumva ko ushobora kwiyahura reka nkubwire ko haracyari amahirwe y'ubuzima naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka wowe icyifuzo cyawe kizamure icyifuzo cyawe cyandike icyifuzo cyawe izerana natwe muri uru rugendo rw'amasengesho ndabizi ko uraza kubona igitangaza cy'Imana ni Impimuro TV ni igihe cyawe cyo guhembuka no gahembura abandi ndi kumwe na Pastor Fanny official ngiye nitwa vita ndihinyurwa ndi kumwe na Robert ndetse na Hori kuri kamera turakomeje rero n'urugendo rwacu haleluya reka tumusuze mu buryo bw'umwuka kuko ari hagati yacu yatangiranye natwe kuva mu gitondo dutegura gahunda yarahari mu izina rya Yesu papa turakwakiriye tuguhaye ikaze turakuramya turaguhimbaza ukora ukwiye kubahwa mu izina rya Yesu amen amashimeshi ku mwami
Shima Imana muratwakire murakoze Pastor Isaac Imana igume umugisha. Na Evangelist Theogene Imana igume umugisha. Nakoze mwese abanyamasengesho Imana ibahe umugisha. Dushimye Imana ko twageze aha abo twazanye twavanye Kigali. Ndabakire mu izina wamagazanga murambonye. Nabo muragize gute? Twababonye. Kubwa impamvu. Sibyo? Yego. Yego. Murakoze cyane. Mwigeze kwakira muravuga ngo abasilamu bari. Ndanyambabwiye ko muri iterano dufitemo n'abasilamu. Twakiriye abasilamu bari kuri online. Barahari? Nabo barahari. Tishuti zacu ziri muri mu Buholandi z'abasilamu. Turabashuhuje. Ego. Muri Omani barahari. Za Arabia Saudita hose dufitemo abasilamu badukurikira. Abo cyane cyane shuhuje inshuti yanjye inzi cyane iri mu Buholandi y'umusilamu. Turamushuje mu izina rya Yesu. Dushuje abari kuri uyu musozi wa Mirama ndetse dushuje n'abari hano kuri uyu musozi mu buryo bwa online. Tuzamure gutya ikiganza dupepera abantu dusuhuza bari abantu bari hari mu cyerekeze hariya. Tubabwire ngo bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari mu Burayi, mu bihugu duturanye by'Abarundi, hano Kongo ni Buganda, hano hakurya. Hano hakurya si Buganda ra? Najyaganye kuvuga ubutumwa no hirya bita Rwamatunguru. Yego. Si hirya ntuza? Ucano Rwempasha? Kambuka? Aha, urumva ntahazi? Bagira bajya batugabura ikinyiga cy'ubunyobwa kiryoshye. Haleluya! Amen. Rero iterano riri kuri online turashuhuje impemburo n'abari kuri Pastor Fanny official, sibyo? Twese tubahaye ikaze duteranye nabo kandi bari kumwe natwe. Guva mu kare ibihe twagize ubuhanuzi mu bwakire mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe cyane. Shimye Imana ko twicaye kuri iki kibaya cy'uyu musozi. Shimye Imana ko turi hano aho twaboneye Imana. Wabonye Imana kuri musozi avuga ngo amina. Ntabwo tuzanye ibyifuzo gusa, ahubwo tuje guhamya Imana kuri uyu musozi. Ababoneye Imana kuri uyu musozi bavuga ngo amina. Ngo narangije asubira ishiro aravuga ngo nijye wa mugore. Nijye wa mugore. Nanye nabawo nijye wa mukobwa wariya nkabonera umugabo. None ngarutse ndi mama w'abana batatu b'abahungu. Hera Imana icyubahiro. Ndaza gusaba abanyamakuru baze kujya hirya babereke mu kabati. Nubwo hasigize gute ariko hari ibimenyetso. Ubuntu watabara kuri musozi namvugire ngo amina ariko. Haleluya irimo mwuka cyane. Uyu musozi ubaha imbaraga z'Imana, ariko uyu musozi habaho n'abacwezi. Iyo utabaye maso abacwezi barakuniga. Bigeze gukubitira abantu babiri twari twazanye hariya. Ninde wari uhari hariya? Urabibuka? Urabibuka? Babiri baguye aho hirya bakubita gusa twatereruye nk'uko. Bagenda gutya ngo wa hasi. Bivuga ngo uyu musozi ni umusozi w'abahanuzi. Ariko na Satani arahari kugira ngo yangize igicaniro cy'abahanuzi. Ariko ntago bizashoboka. Twahageze abahanuzi bakuru. Niba twahageze hagombe havuke andi mavuta mashya mu izina rya Yesu. Himbazwe. Yesu ashimwe. Ndahamya ko abantu basengeye hano ubungubu n'aba bishop bakomeye. Niba atarazezanye ngo ibisubizo bimukubite hasi yaratabawe. Aha hantu Imana yahishyuriye amadeni. Ndabwira wowe twazaniye icyifuzo, ideni ryawe ryishyurwa mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Igo. Aha hantu mumere mikorotewo. Tujya gufatanya kuvuga ubutumwa. Muyimuhe. Yesu ashimwe. Haleluya. Vugira ngo amina. Niba uri kumwe natwe mu buryo bw'umwuka, niba hano hari
umuntu baragiye guteza cyamunara ntibayiteze nawe ibyo ntago biri butezwe cyamunara. Haleluya! Ntago bibaho. Tuje guca gasuzugura k'abadayimoni. Tuje guca gasuzugura ka Satani. Aravuga ko Imana itariho. Babane kwihari. Konza gasuzugura k'abazimu. Imana twarayibonye. Tubahambirije kuzimu. Niba hari abantu hano abagabo bari bataye ingo zikongera zikubakwa urwawe rwubakwe. Imana ishimwe. Rwubakwe mu izina rya Yesu. Niba hano hari abahageze bari bagumiwe bakabonera abagabo, nawe ntago yitaye ku myaka, yitaye ku mvi, ntago yitaye igihe abantu baguhaye, yitaye ku cyo yavuze. Irinde ijambo, hera Imana icyubahiro, irarinda, irarinda. Hano twarasengaga gicaniro nijoro ku manywa tugasenga, tukabona Imana, Imana yuruka, tukabona Imana ikora. Muri cyaye mu nkumbu z'ibihe Yesu yagiriye ku musozi Elayo. Ngo nukorangije ngo baramwegera ngo arababwira ngo nimuze abahiriwe ngo atangira kubaganiriza. Uyu mugore Imana ibaganirize. Uyu mugore Imana ibaganirize. Uyu mugore Imana ibaganirize. Mani ramwe bikirize kubagwa. Yego. Haleluya. Uyu mugore Imana ikuganirize. Mani himbaswe. Mani igira gute. Mani tuganirize. Mani ikuganirize. Mani tuganirize. Wa mugabo we. Mani guhindurira amateka. Iguhaye ijambo uhere mu rugo iwawe ryaritangiye gukama. Mani ariguhaye ngiye kurambona ingofero, wambaye ingofero nini y'urugara, ngiye kubona irambwira ngo icyo nicyo cyubari kumanuriye. Bajya bibaza amasenge usenga, uyu mugabo yakubye akabero akora asenga akora asenga, ariko abantu ntabwo bajya babona amasengesho, ntabwo babona umusaruro w'amasengesho, ariko Imana nkorera irambwiye ngo urakwibutse. Akira ingofero y'icyubahiro ibimukorere byiza. Haleluya! Ukore ibimukorere. Ariko Mana turagushimiye. Ibimukorere. Ni ukuri pe. Turagushimiye, turagushimiye. Turi ku Mpembero TV. Sira ry'Uwiteka rihimba. Uko bimeze? Kabisa no. Mbonye bimeze nk'ubutaka. Mana yamamare. Washize ku isoko ku musozi wa Mirama. Imana irambwije. Natwe ku Mpembero TV yadusuye. Kora mu kiganza cy'umunyamavuta. Natwe. Igiciro utatekereza. Aho niho hagiye gutuma ugira ijambo. Aho kuko ugeze mu rugo agatwenge karaza. Kuko wayisabye kukurengera ikurengere. Ikurengere. Kubanze. Kubanze bawe. Yasashimwe. Ngiye kubona Imana igukuyeho umwuka wo gukenyuka. Hari umwuka wari umanutse ngiye kubona umuntu wikubise hasi wo gukenyuka. Mani ishimwe. Mukomere amashyi. Imana ku Imana igizite. Irakuzuye kuko nijoro urara urotaguzwa. Haleluya. Usa nk'umuntu urara usimbagurika. Nakubeshera. Nijoro usa nk'uryamye ko hari indi si uraramo. Hari indi si igukontrola. Hari izindi mbaraga zigukontrola. Zimurarira. Ngwino hano. Haguruka mu izina rya Yesu. Haleluya! Aza ku maso. Ndategeka uyu mwuka. Ukuraza ijoro. Urara udasinziriye. Urara ugenda. Urota wikorera. Urota ugenda. Uruhanda rurera. Ukabyukurusha. Ukabashika. Mu izina rya Yesu. Ndategeka uyu mwuka. Kugira ngo ukuvemo. Uyu mwuka. Ukaba dayimoni. Inyeri y'abarozi barayitwara. Barayikoresha. Mu izina rya Yesu. Izo mbaraga zose. Uraryama ukarara ubyigana ukuryamye sinako usanga. Mana ndagushimiye. Usanga ucuramye. Ushoboje abantu bose. Hari imbaraga zikontrola ikirere cyawe. Mu izina rya Yesu Kristo. Aka kanya ndirukana izi mbaraga. Ndohereza imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. Kiganza cy'Imana kikube kikumbitire mu izina rya Yesu. Amen. Imana yacu icyubahiro. Ukicare mu kabari. Ntukicare nk'uwicaye mu kabari k'urwagwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu icyubahiro. Icyubahiro ni cy'umwami wadupfiriye Golgotha ku musaraba. Mbonye Imana igwa agasheke k'umumaro. Haleluya. Yego nakakire mu izina. Kandi ngiye kubona mbona ukemuye utubazo. Twari tukugoye. Kandi gaturutse
Nugatanze abaye nkufashwe mu ishingo. Haleluya. Wari wabitsa igikoni inyama cyangwa umugati? Cyawugezeho kijya? Ntago byakunda. Cyagerayo? Ntago cyagerayo n'ukuri kwa. Niko nuwo nawe abigenje. Abyangira ariko kuko Imana imutekanigo irabikoze. Haleluya. Oya nibikoze. Yabikoze ku ruhagara amahanga bireba. Namahanga bireba we. Mahanga bireba. Yego. Karama Yesu. Imana ibasura we. Yego. Yego rimba we. Ndabona hari ibiryo bisutse muri indirimbo. Oh pepa yasire. Ndabona ibiryo bisutse muri indirimbo. Oh, amahanga bireba. Yabikoze ku mugaraga. Mana nuhimbazwe. Haleluya. Imana ishimwe. Yego yego we. Amahanga bireba. Yego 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 we. Yabikoze ku mugaraga. Haleluya. Amahanga bireba. Oh! Yabikoze ku mugaraga. Hanga bireba. Amahanga bireba. Yesu yereza hanga bireba yabikoze ku mugaraga kabireba we amen haleluya ibyo giye kuzura bona guzarirya rata mana nusha hano guzayajyana mu kabari yego izagwa kugira ngo ukore umurimo w'Imana aya mafaranga naza tugira zamuri Imana icubahiro turayishimiye Imana ya zamuri Imana icubahiro turakiyihaye haleluya Alleluya. Ngo yabikoze kumugaragara mahanga. Ndabona hari ibintu Imana igiye gukora kumugaragara. Oya nibikore mu izina rya Yesu. Reka mbabwire. Yego. Ngiye kubona mbona igicu. Kirabahagurukiye kigiye kubarwanya. Ako ngiye kubona mbona. Malaika kinga ingabo. Yego. Aravuga ngo ntimukora ku bwoko. Yego. Bwoko buta. Alleluya. Yego. Mwari muhagurukiwe. Ariko muri ingabo zidakorwa. Hari ingabo, hari. Mani yamwe ngo muri ingabo zidakorwa. Mani himbazwe. Mani yamwe ngo muri ingabo zidakorwa. Turakwamamaje kuri mutako. Butatanie hirya. Ariko murabo mumana. Nishimwe. Izina rya Yesu. Ngiye kora mbona iwawe hari kirori cyabereye. Mbonye kirori. Niba ushingiye. Ku birenge byacu bitegura. Niba ukoze iki? Gusa mbonye wasetse icyo bita mu ruganda gusanyuka ihorira imaso mana ndagushimiye wabyumvise kandi kirabaye gicececesha abazimu oya kibacececeshe kibacececeshe kumarembo zabakiza amadeni Amadede. Konge zatugira amadede tunyuze kumare. Yabarupinze zatugira amadede tunyuze kumare mbo yabarupinze. Zatugira amadede tunyuze kumare mbo yabarupinze. Igu. Uwegere yaragabana. He. Uwegere yaragabana. Yego yego. Uwegere wari kurwa. Uwegere miboneshe. Yego. Uwegere witeka ragabana. Aragabana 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 haleluya uwegere mani himba uwegere uwiteka uzagabana nta ugendana n'umwami ngo avire mwaho ahubwo iyo ugendanye n'umwami uri umutoni haleluya imana ikugira umutoni kuri shobuja imana ikugira umutoni kuri shobuja Natoza kerebo telabo Imana iguhojeje amarira iguha amarira yo guseka Wari ugiye kugera ku rwego bakwita umurozi Wajya n'ahantu baguhe n'umwana wabo ngo umuterure Ariko igukuyeho umwanda Uwo ni umwuka w'abasi Igukuye gatebo k'umwanda Igukate ka General Yesu Igutukuye gatebo k'umwanda Muvuge ngo amina kuko uyu muntu yamutabaye Amen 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 Mani himbazwe mu izina rya Yesu. La doze kit. Mani himbazwe. Tato zekiri ma anti de lo kele. Aleluya. Zekiri tutera ba anti. Amen. Tala doze kiri me.
tala anti de sekiri. Aleluya! Imana itanze abana hano. Ariko ni muvugana. Abana Imana itanze. Imana itanze abana bazima. Imana itanze abana. Muri afite icyifuzo cy'umubyeyi utwite. Imana iguhaye kumpaye kubyara neza. Imana itanze abana bazima. Abyare mu ishina rya Yesu. La cote zeki tutera. Yesu wacu ntago ari biboga dutsindira abantu Yesu arabyo. La cote zeki. La antite Agnes ni umwami wonesha Mani ramwe ngo hari umwanya bakwimye ukwiye bawuta ukwiye bitwaje indakuzi ariko Imana ngiye kubona mboni gusosa system muri system ngiye kubona mbona uhawe ibikubye wa mushara bashaka kuguha tala antitole irambira ngo yabikoze ibishaka kandi wabazi ko ari akagambane yego kanda ku kagambane mbonye kare kare umuntu ukora muri eta civile wa eta civile mani rambiye ngo naba leto ati nibyo dezekiri tuleba aravuga ngo dezekiri yabikoze bishaka kandi wazingwara kwemeje na antito zekiri kandi yo yakurindaga igifungo ariko Yesu tumuri cyubahiro ugiye kubona bakumanya guhera kuri agoronome w'akagari n'uw'umurenge bose igiye kubakumbanya na to zekiri urokoke kubera ko Imana irokoye sinyatire yawe irarikoze baba hari igihe bajya bazi yuko ngo bubitse imbehe yacu hari igihe bazi ngo bubitse dosiye ko birubitse ikiwani aleluya ayi bajya bubika ibiwani inkora y'inyabugingo itoragura n'itongo ry'uwagize gute ry'abantu bayihigaga aleluya tuzaratora inkora y'inyabugingo tuzayatoramo ariko Yesu we basakuroga ntabwo bihagara nkwanurire basakuroga nashaka yicare ntago nje wiri muri jewe itegereze kwenda kwivugiriza ibinyuguri mfa kwa nenyegejemo nakojejemo bazakuroga bizafataho yego uzaburya bukubere vitamini bazasakuza bazabugutega bukubere hungo urufata rwo kugenderaho ibyo byose le antitolebo akereze imana iguhaye kurama tatoze ki mu muryango wanyu niwe usuzuguritse kwiguhaye kuramo tarazo kiri gukora ati kukikuyeho izina bagushizeho hari izina ry'igisebo witeka guhanaguye wararize bihagije geranaho nago tuyize imana imwiruke imwibuke mu izina rya Yesu shahu warugiye gushirwa amapingu n'izina ryawe rikandikwa mu binyamakuru bibaho n'ibitakuba n'ibitabaho ariko yarakurinze bubitse ibiwani iranambwiye ngo irakwishyurije ikurinze abantu bajya mu nzu bakagenda batakwishyuye mpana ihimbazwe komeze mwicara umwaka mu izina rya Yesu Data ndagushima. Ayo ni amavuta y'igiti. Uri Imana igira neza. Uri Imana ikomeye. Haleluya. Uri Imana ihambaye. Urashoboye. Uri Imana itanga ubuzima. Uri Imana ikiza. Witwa Ndeho. Uri Imana ikura igisuzuguro. Urabishoboye. Uri Imana ihindura amateka. Senge abantu bose. Bahindura amateka. Mu izina rya Yesu. Kuko hari icyo ukoze. Mu izina rya Yesu. Reka dusamirire. Oya ubwami bw'Imana ni imirimo. Zefaniya ibice bya bibiri. Murongo wa mbere aravuga ngo nimuteranire hamwe ni ukuri muterane mwa bwoko butagira isoni mwe ubundi koko nti muri bwoko butagira isoni uko ni ukuri ko bagira isoni mwaza aha ngaha reka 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 uvuga ngo na pastor fa nta soni agira na pastor fa nta soni agira mubona arizo ngira nazigira naza aha ntago wahaza nakuyeho byararangiye Nimuterane mwa bwoko mwe butagira isoni Yego
Nijyo cyo kugira ngo muteranire ku misozi muhangane n'imbaraga z'abadayimoni. Nijyo cyo guterana muhagara ku misozi mucecekesha bigize ibitabashwa. Nijyo cyo guhagara ku misozi kugira ngo muhamagare muri igihugu cyanyu umwanzi nabona hamenera. Uko nuko uko bakiranutse ubwoko butagira isoko, ubwoko budatinya, ubwoko budatinya amagambo, ubwoko budatinya ngo baravuga iki, ubwoko budatinya ngo bambaye ubusa ngo bajya guterana. Uko nukuri ubwoko bwabwa buraye ko bugasenga ayi ubwoko butasambana ngo uko budafite amavuta, ubwoko butakwigurisha makeya n'inyanga zapfuye kubera ko haleluya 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 yasi nta kintu kiriyo. Mana ishimwe dukizwa twejeje tugakizwa batwaneshereje tugakizwa we dufite umwera ku mubiri tugakizwa twambaye twihambira igikandara ariko Imana igitwibuka. Mana igitwibuka, Mana igitwibuka, yaraturengeye Mana ikwibuke. Yego byose mbivuge. Mana itwibuke mu izina rya Yesu. Ngiye kubivuga kamera mwigize hirya gato ono ngiye kuvuga mu mutunga wa kamera. Imana ikurinza kubyara ikinyenda nta nubwo bakigutere mu nzu mu mubyuko w'ibigori. Imana ikurengere, Imana imuhagarare. Ibi Imana ibivuga kugira ngo mube maso uranze se hari icyo twaba dupfa ntibakwerekane gusa ariko umukobwa mwiza ariko Satani akunda beza. Mana inyeretse rwose ubyara gahungu kirabura gahungu kagufi kabisa gakomeye si n'umuntu muzima ugaragara uzaba uyiguteye ni sugabo y'umunyonzi wa jenara. Yesu ujye utega igare se ujye utega igare kazagutwara rimwe kiburi dore n'inzira bizaca kugira ngo ube maso kazagutwara kiburisha telefone kakwa ka telefone ya kawe kibipe abunda arara arara kuzengereza azaye gutera mu byuko kuko nawe niho aba mu musengere babyeyi mu musengere mu musengere abo baze mu mwijina rya Yesu babyeyi mu heze senye mu musengere kaza abadayimoni mu musengere. Data mu izina rya Yesu turahagarika imigambi y'abadayimoni turamuhagarika hakwiye turamuhagarika mu nzira zikwiye mu izina rya Yesu muhagarareho urinde imyuka y'isabo turayitesha kwa Satani turayimenaguye aragushaka ukuri umukozi w'Imana umwana ni umukozi w'Imana umwambure se abadayimoni kuko azakorera Imana tumwambuye imyuka kubera ko uyu ni umukuri wanyu n'umukuri wanyu ukurikira n'umukuri wanyu ukurikirana tumusabiye ubukwe nta muntu w'iwanyu ugera mu myaka ugezemo atarakurutana n'umugabo umeze gutyo. Mana turiruka karande mu izina rya Yesu. Satani yarasinye abantu iwanyu nta mariyaje izaba ariko kuko ukora ari Imana uzabukora azabukore mu izina rya Yesu. Imana imwicira igihe iryice iryice Imana iryice akore mariage akore mariage tuzabutahe tuzabutahe bwiza mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu tuzaje tumugaragije uko nukuri kwa Imana imuhagarareho Imana imuhagarareho mu izina rya Yesu amashi menshi data mu izina rya Yesu. Haleluya turagushimye kuri ugenda urakora ba yego turagushimye Imana mu izina rya Yesu. Amen muhagarareho data murengere murwanirire murwanirire mwiteho mu izina rya Yesu. Yego hari undi hano nawe we ni umugabo reka kugira ngo atagira umuntu mu rugo rwe haza ibibazo ariko reka mbivuge nnyo. Yego kuko Imana iduha ubwenge uko ni ukuri ko nawe bari bagiye guterera akantu kica wakabyaye umugore atabizi ariko bari baje ngo bakanage mu rugo rwawe turi ikimenyetso cy'urugo rwawe. Se nimbivuga ni muri bimenye ko muturanye ndeko ibimenyetso by'urugo mbyihorere wowe uri izi wena reka mvuga ibyo mu nzu uri bumenye ikimenyetso kiri mu nzu wawe kandi ndajya muri korodoro ni korodoro ifite amajerekani atatu y'amazi yogeje neza iruhande rw'amajerekani hari n'isuka
aho se murahaze ntago tuhaze nyaho yahamenye ko nari ngiye kuvuga urugo ariko usenge uve hano wirukanye uwo mwuka kuko gashobora kuba karavuse cyangwa kazavuka ariko nakana kicara kudusatsi dutukura kagakobwa mbona baraje bakakujugunyiye mu rugo urugo rucanamo umuriro ubwo n'umugabo ufite umugore kandi ari hano nawe yamenye muhaye ikimetso cy'amajerekani atatu y'amazi yogeje neza sibyo nisuka iruhande rw'iyojerekani muri korodoro ukirenga saro winjira muri korodoro hagati ya korodoro muri korodoro umuryango ujya muri saro muri korodoro hari rido yego aho naho yahabonye yahabonye cyane dukubita uyu mwuka w'ubusambanyi ugende mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ngo ubwoko butagira iki butagira isoni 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 zo guhana umwami yego Yesu ashimwe amen umuhamya ku manywa umuhamya nijoro mu izina rya Yesu reka soze burije kandi turi bukore n'umusangiro yego si turya turarya bagiye kare rya gihare kirahari rya nanywa kirahari ni ukuri kw'abakiranutse ntago twahano ngo tutari ntago byakunda ntago turabanze niko bimeze iyo wa ikibi ni uguhanura utari ugize gute iyo uhaze urahanura kuko nuwo biraza kuvuga ngo biraryoha none nitumara kurya turajya gava mu ki gava mu kurya uri wabyinnye ngo biva muri uyu mwuga se wewe uza ari uwuhe imyuga ari myinshi hari umwuga wo kuroga umwuga wo kwiba umwuga wo gucuragura hari umwuga wo gusambana hari ibintu byose babigira imyuga biva muri uyu mwuga uwuhe se ariko ntabwo bavuga ngo gusenga icyo gitero kizamo oya ntabwo kijya kizamo ako mwabaye bute barokore uzi ko bazabacuraguza mu gacuraguro ngo biva muri uyu mwuga suko batera tukikiriza mwese murangiwe ntasenga mana we sahanura nawe akaguhanurira imana yacu icyubahiro Yesu ashimwe nkunda abarokore impamvu nkunda abarokore nta yindi abarokore bizera Imana ikora kandi bizera yuko nubwo itarabatabara izabatabara bagira viziyo cyabagira iyerekwa rirerire amina ntabwo bagira iyerekwa nk'iryo inkoko inkoko niyo itora aho ngaho bakayizirikira aho niyo bayizituye nimenye ko bayizituye ariko umurokore arenga inzara akareba arya umurokore arenga ubukode akabona yarubatse amagorofa umurokore arenga ubutita umurokore akiza kugera mu birenge akazavuga ngo azajya kubabwira mu rwego umurokore arenga yuko muganza mu rwego ntazabyara akabona akikiye umwana haleluya haleluya mani hiko tugeze mu nda barokore muganga arakubwira ngo ntuteze kubyara na matrice yavuye bakavuga ati ngiye kuko imana zi yavuze ngo nzabyara kandi akabyara oh haleluya umurokore bamwicaza ku irembo akicara ariko akajya avuga ati kuko umwana imana izantabara izina rya Yesu yemwe abihebye bera imana icyubahiro yemwe abashonje ntabwo nitayeho bakwicaje nta nubwo nitaye igihe umaze aho ngaho icyo nitaye ni uko imana ivuze ngo ije kugutabara imana igukandiye ikibyimba Haleluya haleluya yemwe Imana igukandiye ikibyimba kwakura mu ikode Imana igukandiye ikibyimba wa muntu Imana igukandiye ikibyimba hari umusonga igabanyije hari urubwi gukuyeho hari igise bigukuyeho hari amagambo ikigekesheje ikwishyuriye ideni iguhaye akazi akira urubyaro akira kororoka Imana ibaha amafamu murokore murokore urenga ko nta n'inguru bagira akabona afite ifamu umurokore urenga ko atabona n'amata litiro imwe akarenga ko azabona inka gitondo kimwe gusa kuko yasirimbiye imana bakavuga ati dushingiye kutuye mu mudugudu wacu n'akari kacu batanze gira inka irabizi ko utayigura ariko hari ngira inka munyarwanda
Haleluya. Ndashaka Imana izanwe igiye kunkora gitangaza. Ko nanjye akakanya ndikuya. Amen. Vuga ngo ndacyakuye. Nanjye ndashaka kujya ntanga inka kuba Kristo. Yego, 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 yego. Si bya mbere arata. Eh? Tukarenga gutanga ihene tugatanga inka. Yego. Tukaza tukavuga ngo kuko ibiri mwisi byose ni bya data. Nibyo wiye. Kandi nago turi ibibyarwa. Turi abana b'Imana. Turabaragwa mu bwami. Ikaduha ifamu tuyatuze tubaye ngo tuguhaye inka kandi nawe nibyo aruzoroza indi mwene sakamirwa di nituva ku musozi gusirimba tumaze kumva ivuga ngo zi arangiza tukakuko mu isezerano dufite harimo ngo tuzanywa amata y'umwuka y'umwuka wera ngo mugire amata n'ubuki amata ariko na amata tunywa na majagano yandi bakora ku igare ari kibanzi inaya duhe tujye munsi y'inka tugere gute dukame tuvuruganye uko ni ukuri tuvuruganye mane twicira umuzimu haleluya tuzishorere tujye mu rugo rw'abakene amen turica agasuzuguro kuri bene data badafite akazi babona akazi aka kanya mu izina rya Yesu muri aya mavuta turabohereza kurangura mugende mu izina rya Yesu mujye kurangura muri aya mavuta turabashyira mu kazi mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu turi muri aya mavuta twoze kitute twatwe turabashingira business ifatika turi muri aya mavuta cyari bisinzira bikanguke amen mu izina rya Yesu Imana ifasha abarokore mubi bisubizo by'abandi igivuze biraba ibaha inganda kugira ngo mutange akazi Imana iguhe uruganda mukozi wa mbere uzakoresha uzahamagara abarokora baha akazi wumva ngo bazaduhamagara wumva ngara ryoshye ubwo uri muri remera kuzajya kumukozi cyangwa urareme ibyawo tuzabarya tuzabarya n'imitsima n'utemera gujya uzagahinduka umutsima tuzakurya tuzakurya vuga ngo tuzamurya tuzamurya tuzakurya tuzakurya turiho turatera imbuto kugira ngo buri muntu wese agere gute asarure muhaguruke kugira ngo buri muntu wese asorome tugiye gusenga ngwino yamo Mani turebera Mani turebera oh watareba we Haleluya Haleluya Mani turebera Mani turebera oh watareba we turebera Mani turebera Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Uyu mumama namukunze. Haleluya. Haleluya. Twagiye turiye n'uyu mumama. Numva hano bari gusirimba. Nabo bwa ni vo twigendere rwiriya. Haleluya. Ndazamuka. Nari mvuye kuri ADPR hepfo hano mu kanya gato. Ngeze hano mbona Theo ndamunsi. Ndavuga ni baba bantu ndabazi noneho. Yesu ashimwe. Amen. Nyo n'umuntu utazi nago wamenye ibyo ari byo ariko ugeze ahantu z'abantu biba byiza umukozi w'Imana mubonye mbona nawe ni mwiza azi gutera haleluya nziza haleluya haleluya ijoro riri twemeza tuzemerwa Yesu ashimwe Imana ishimwe nuza ndabakunze nitwiyicarira ahangaha umukozi w'Imana namubonye agenda n'indege nicyo cyari kimpagurukishe ijoro rimuhamikora irezi iyi ngiyi iramubwira ngo nagende atangaza amakuru ngo ngwici ijuru irambira ngo nkubwire ngo ugiye utangaza amakuru wari ufite mikoro irenziye irenzi imana ikurize bivuga ko ari nyinshi cyangwa nimwe nini mikoro nyinshi wagiye mu mahanga hose uwiteka imana arabyumva kandi yabivuze abashaka ko njya mu mahanga muvuga ngo amina genda ujyayo mu izina rya Yesu imana itureberaho tutareba
iyo utangiye mu misozi warakize kanseri? Oya ntago mba narayikize. Kandi twasenganye igihe kirekire. Ntahinduka. Iyo adasenga nk'Imana waba yarapfuye. Mba narapfuye. Ari ingingo zirenze imwe uyu mubyeyi. Yari gutuma apa ndabesha? Oya ntago beshe. Eh, wise muzuka. Ubwo ndabona warabyibushye we. Ariko n'ubundi kwizina rya muzuka. Ndi muzuka. Mwemere ibiro bibiri. Amina, haleluya. Ye, ngwino na munyamakuru. Mwese abafite amakuru muze mutonde hano, muyatange. Wabyumvise? Inyama ndazi, ubwo nkunda inyama. Umuntu uzanyica agashaka kwica Imana yanyu uzangabura ibishyimbo. Nanubwo nabirya, umuntu urya ibishyimbo avuga nabi, umuntu urya ibishyimbo arirabura, umuntu urya ibishyimbo ntacya, umuntu urya ibishyimbo arahara. Umuntu urya ibishyimbo agira umujinya. Aragura, umuntu urya ibishyimbo ahanura amakuba. Ahora yicinagura. Ntayerekwa agira, oya. Bamutegeka kudutonorerano, bakamutwara iyerekwa, oya. Gava mu kurya, kandi ndya inyama. Yigo. Urumva, rero mpamvu ntanga inyama. Aleluya! Amina, haleluya! Kera suku pe nukur. Mani shim. Amina. Eh? Joha, nyamira joha, nyamira joha. Barokoro mujye musenga mubane inyama pana musenga bishimye. Bishimye mujye mujya kubigurisha. Muba mubane igitenge. Sibyo? Yego. Eh, rwose. Rwose, rwose, rwose. Mani shim. Haleluya. Umuntu ngunda yongera ikindi kiro hano. Wagiye amakuru afite. Ariko urasa n'uyafite byo. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Basoze mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma Imana yo mwinjuru data wa twese inyangamugayo yambwiye ngo ninkubwire ngira gukenyeje. Hanyuma irambwira ngo ninkubwire ngikenyuruje abami. Iragukenyeje. Hanyuma irambwira ngo igushyize hejuru kandi iragutambagije. Hanyuma irambwira ngo ninkubwire ngo iguhaye inkoni. Irambwira ngo ninkubwire ngo iguhaye ijambo. Hanyuma irambwira ngo ninkubwire ngo ikwambisa antibare. Irambwira ngo nkubwire ngo ikwambisa ingofero. Irambwira ngo nkubwire ngo ikwambitse n'inkweto. Irambwira ngo kandi kugiye imbere ahatarenganyije igiye kugira gute igiye kugenda iharinganiza. Irambwira ngo nkubwire ngo ibihinduza by'ibyuma izabica amasabire. Irambwira ngo n'inzugi zari zikinzira zikinguye. Imana irambwira ngo kandi iguhaye umugisha. Inkoni buriya si ya bishop ra buriya ngiye kuba bishop. Bumva pasiteri revera ubwo ngiye kuba bishop. Tubiremeye ku musozi wa Mirama mu izina rya Yesu. Mukaba muranyimitse kuba bishop. Turakwimitse. Erega. Muranyimitse. Mpagarare hagati. Uwimana yahaye ijambo ararigira. Munyimikiye mu butayu. Tuzagira gushima. Oya turakwimitse mu izina rya Yesu. Ya Yesu. Amavuta y'ubushumba uje kubihamya? Uje kubihamya? Ngwino ngwino kandi wibuke ko amavuta y'ubushumba yavuye hano. Eh, y'inkoni y'uburevera yavuye aha. Aha ngaho hamya. Yesu nashimwe. Amen. Uyu mubyeyi yaje wanjye bikomeye. Arabanza arimbura igiti cy'ubuvumu. Imizimu yari ihari irapape. Barahwera. Nari mfite ikibazo cy'idene. Ngurisha ikibanza miliyoni 1,300,000. Ati kiragiye ariko kizagaruka. Uko niko kuri cyaragiye hanze ubu cyaragarutse. Ubu ni icyanjye. Haleluya. Hanyuma rero na miliyoni 5 zirishyurwa. Amina. Ubu ndi iwanjye. Ariwe mukomere Imana amashyi. Imana irakora ntikora. Irakora. N'abatari bazi ko ikora bamenye ko ikora. Iki kivumu twaragitemye turagisenya induru zirahaguruka. Kuko abahamura babazi ibyo bakoze. Nudasenya uhereye mu mizi bizashokonkura bikwemeze. Bamwe twubakiye igicano hejuru y'ibicano by'abakurambere. Nugura inzu ugasanga hari igiti cy'umuvumu, ugasanga igiti cy'umuyenzi cyabaye ingazamurumbo, ugasanga hari umunyinya uzabanza ubirimbure bivemo.
kubera ko naguze ibyo bakoreyemo ariko Imana ishimwe ku Imana y'ishideni yabikoze ndatangaje arundi muntu ufite amakuru ngo twa gupfukirana Imana yacishimwe amen Haleluya. Amen. Katiza muri cyubahiro ya mana. Cyubahiro ni cy'Imana yacu. Amen. Amen. Umva rero pastor. Ugiye kuva hanga. Ariko mbonye uhabwa urufunguzo kontaki. Kontaki. Haleluya. Mbonye uhabwa kontaki. Waje mu modoka ariko nyina nabonye uhabwa kontaki. Agari yanje mu pastor. Ni Imana. Haleluya. Gurimo nije nuramugabo uruhara ureba hariye eh ndero mbonye uhabwa konaka umugisha haleluya bani kwimigisha myinshi ndibihe turabikomereza hariye butatu zazinduka mu gitondo umva ikibazo dufite rero wa mugani za modoka ya modoka nize sibyo nize nawe wayibonye mvuga nanje nayibonye nize mu izina rya Yesu amen twatinze kuko yagombaga kutuzana agombaga kubanza kujyana abana ku ishuri sibyo bituma rero tuza dutinze ariko yo nyigira nagahagurutse Kigali saa 11 tukagira gute tukatugeza hano tukagera hano saa 2 tukazamuka umusozi tugacana igicaniro uwumva akumbuye ibi bihe akabona ibi bihe ari byiza biryoshye hari ibintu bibiri musaba natwubakira igicaniro kuri aka gasozi aho abahanuzi bahanurira yego ha handi nayo tigomba kwicara igahanurira icya kabiri ni Imana niyumvira umwuka kugira nase uzama imodoka ntago Imana izamuha umugisha cyane rwose simwishi none hazana imodoka tuzamuka imisozi dusenga bivuga ngo nije cyo gukandagira satani tukamunyukanyuka tukamukura ahantu yicaye ahabaga imbaraga z'Imana satani akaba yarahicaye mu nzira zose aho Imana avuganiraga n'abantu satani hateje za pirate aho niho dusanga abashumba ba feke birirwa kugira ngo bajyane abantu ku mwami barabajyana mu bapfumu uko ni ukuri kwabera Jyewe ni umunsi ndibaza niba umuntu ari pasiteri ari umuhanuzi adashobora kwiyizera imbaraga z'uwo wamuhamagaye wa akorienta mu bapfumu harya wowe muri inyuma ngo akujyane ngo akumarire iki jyewe arakujyane hahantu ni mwirimbukiro Bibiliya ivuga ngo mbese impumbyi ebyiri zarandatana reka ntibyashoboka v'inyuma y'uwo murindagizi utagira iyerekwa Samusoni bamunoboyemo amaso kubera gukunda ubushurashuzi bwa Delila bamwambura imbaraga rafa bamukuraho imbaraga bani inda yabamazemo imbaraga wowe uri umukristu uramuha ituro ajyana kuna mu bapfumu ngo ari kumarira iki kozi Imana umuha ituro kamuha icyacumi akagusengera akaguhesha umugisha siko bimeze akakwatura amagambo arakujyana mu bapfumu se ngo agushyireho iki kihese Suko birwa barindagiza mukaba muguye mu butayu ntabwo tuzagwa mu butayu mu izina rya Yesu igihugu cyacu cyatuwe Kristo mwami igihugu cyacu cyaravumuwe twama tugiye gukubita inyuka yamanutse yo kwivanga yarangiza ikaza kutwangiriza igihugu ari ituma iya igituma amapfa yaje n'inzara abaye inzara kubera kaga kagize gute twikururiye kubera ko twe turi ubwoko butagira isoni uko ni ukuri kandi turi ubwoko butuye ukwabwo buri muntu wese gira gutya iki kiganza kimera nk'umupanga tugiye gutema turimbure izina rya Yesu dutatanye izo mbaraga izi mbaraga n'abamukorera izi zinjira igihugu cy'u Rwanda n'abamukorera n'isi yose aba bantu baje gusezeranya isezerano ry'umugisha barangiza bakarihuza n'imyuka mibi kikinjira mu itorero bikinjira mu itorero biyambitse umwambaro w'ubu w'indambi gusa niba batarava mu isi nibasubira byo kumufuma watwomyeho tugiye kugukuraho wowe iyi myuka bagushizeho amafaranga wajyanye bakatanga mu bapfumu ayo wahaye Sarongo tugiye kuvuma umugisha wa Sarongo upfe aho ubutunzi avuga ngo arafite tugiye kubunyaga twubaka insengero mu mujyi wa Kigali
tugiye kuvumura gace ka Bugesera Sarongo yashizeho iki yashizeho icyicaro cye tuhashyira icyicaro cy'ibendera ry'itorero amatorero yose akora mu gice cya Bugesera abapasiteri n'ababishopu hubwo bamamare dufite ubushobozi bwo guhindura amazi kuba iki amaraso dufite ubushobozi bwo kuvuma dufite ubushobozi bwo kuvumura ariko twega turavumura turavumuye mu izina rya Yesu ntituri ubwoko butuye ukwabwo cyane Yesu ashimwe amen aka kaga turakanze abakore abantu bose umva abaririmbye Imana yahaye amafaranga barangiza bakajya gusezerana n'abaframaso bakajya kuyasambana bakasindisha ibate ku gasi mu izina rya Yesu abaririmbye bari muri korali yego yafashe susoferi imuca mu ijuru kwera kwigomeka nawe warasenze uzamuka imisozi iguhishwi imaze kuguhishwi uraririmba abantu barabahoka uvuga ibitangaza abantu barishima none uyu munsi bihindutse inkoni yo gukubita iki Imana turi imbaraga zose zo mu ijuru bihindutse inkoni yo gukubitisha abantu basenga bihindutse inkoni yo gukubitisha abarokore kwera abantu bagiye mu butayu bahasambana twe ntabwo twahasambanije mwuka wabazimu turavumura wabujije abantu amahoro Imana ikubure ntikubure nikubure ibyiyoberanya ikubure mu bahanuzi bavanga ikubure mu bashumba bavanga abafite utundi tuntu ku ruhande turabanyagamizaje twagije izina rya Yesu Kristo turatema turasenya turahindura turahirika turacagavura z'imbaraga z'imyuka mibi z'abapfumu zikorera mu gihugu cyacu mu izina rya Yesu zaje z'abarangi z'abakonikoni turatwika turatokeje turavana turubaka insengero turubaka insengero turasenya ibicaniro bya nyabingi turasenya ibicaniro by'abapfumu n'abakonikoni imyuka mibi yose ubwesoro bwose turashinga ibendera ry'ubutsinzi turubaka igihugu cyacu turakiragiza Imana turagishinganisha ku Mana turagishyiraho uburinzi mu izina rya Yesu Mana ni impano mu izina rya Yesu Kristo turubaka insengero mu izina rya Yesu insengero zose turaziba turubaka turazamura na katedrali turazamura insengero kagasiku bana b'Imana turabanyaga turagaruza batwawe mu bapfumu mu izina rya Yesu turabizeye mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu aya mazoro agiye gutezwa cyamunara turayabohoje mu izina rya Yesu amen ku banyarwanda b'u Rwanda ntangaje ku mugaragaro w'umuhanuzi ntangaje ku mugaragaro w'umuhanuzi Imana ivumuye iki gihugu cyacu aho bari baragitanze bose turakigaruje ntangaje iri tangazo yego tugaruye imitima yego aba bose tubazanye mu nsengero bagaruka ibihe byiza bigaruke mu nzu y'Imana bigaruke mu nzu y'Imana Imana ikugarura ibyawe tangaje ku mugaragaro yego ku imbaraga z'abapfumu n'abakonikoni zitazongera gukora zibivuye uzivanga agajijishiza mu Mana igiye ku mwana no kumwanika igiye kubanika ugiye kujya umva ndubuharuza Imana imaye ujya kujya ucuri n'umugabo wawe igukoze isoni ugiye kujya uca inyuma y'umugore wawe ikwanike yego ugiye guhanu gukorera Imana uvanga ikwanike igiye kubatamaza ngiye kubona mba ni imyenda irabatabukiyeho ejo bundi nigeze kurana ubuhanuzi ntimbonye umuntu umwe utabuka umuntu umwe acinye umufite ukuntu abizi arambwira ati ni kanaka ndakubwira ndagusabye ariko se ni watabutse vuga ngo waratabutse zigiye gutabuka vuga ngo hari ingutiya zigiye gutabuka hari ipano zigiye gutabuka ibyubahiro wiyubakiye bigiye gutabuka mu izina rya Yesu Mana ndagushima haleluya mupfukame tujye gupfukama dushima Imana kandi mujye mwumvira Imana nibavuze gupfukama dupfukame dupfukame tujye kuzamura ibiganza dushimira Imana abanye natwe uriya mubyeyi uhanuriye ngo nuko yitinya koko nibagenda bizi igicano kiriwe pe nanjye ndo mugabo kubihamye ko nanjye narahavukiye reka mubwire irindi jambo pastor numvisha Imana imbwira ngo hari imbaraga z'uburushyiza ziri ku buzima bwawe Mana irambwira ngo igukuyeho uburushyi mu izina rya Yesu nibuzeho rwose kuko hari ibintu byakunanije hari uburushyi wagendanaga nabwo ariko Imana yambwiye ngo igukuyeho uburushyi mu izina rya Yesu yakwitegerezaga ikabona urindushye
kandi ijambo ryarambwiye ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange mbaruhure mani gumane irakuruhuye mu izina rya Yesu twakomeje komeza kandi hari umwana w'umukobwa ugiye gukukina ibintu bya green card atsinda je hanze muri Amerika mbonye ari utuntu gusa akora tu mbona agende yatyo ajyayo sengere rwose umusengere muhanuzi wanjye musengere kwaza mu ibiganza yego mana duciye bugufi imbere yawe Abraham Isaka na Yakobo tugushimiye ko abanye natwe kuri iki kirengere tugushimiye natwe kuva mu gitondo kugira amasaha abanye natwe data tanga umugisha muri iri teraniro Niwe dusabe abari kutukwa bagirire neza bagurira imbago dusengeye igihugu cyacu ukirinde intambara ukirinde abagambari ukirinde abagome abakobwa b'abanyeshyari ukirinde abagishaka ibibi mu izina rya Yesu turashimira buri mwuka mubi Manya ugaburira abashonje urengere kugira abapfakazi witeka muri kubigenza warengere kukuriteka arega inyama zacu witeka bageze ku bagirire neza witeka bayo cy'umutima wanyu business witeka bakororoka witeka bakure imyaka ubucuruzi mu bantu izina rya Yesu amen amahoro y'Imana abane namwe amen mu izina rya Yesu horerane mwishimane utera ikora saitere wumva unezere ubyina uko byumva nawe ahani wa mana vuganira nawe ahani wa mana vuganira nawe ahani wa mana ahani wa mana nkura makuru ahani wa mana vuganira nawe ahani wa mana ahani wa mana vuganira nawe ahani wa mana vuganira nawe ahani wa mana.